Ibihe byiza bakurikiye BTN TV aho mperereye hose ikaze mu kiganiro BTN Morning Live umunsi ni kwa gatatu 2027 z'ukwezi kwa 9 2023. Uyu munsi rero turaza kuza kurebera hamwe ibijyanye n'imikorere cyangwa se n'imikoreshereze y'abantu bubaka utubari aho abantu banywera bakirutse imirimo cyangwa se no mu kandi kazi kabo gasanzwe tukareba ahantu hagomba kuba hashyirwa akabari kuko katabangamiye abaturage cyangwa se katabangamiye abaturanyi n'ako kabari ni mu bijyanye no n'imiturire cyangwa se n'ahakorerwa business ariko bitivanze tuza kuza kureba nanone ibijyanye n'ubungu ukuntu abantu bari kwimurwa bavanwa manegeka bakishakira handi hantu bajya kuba ariko byazamuye nanone amarangamutima cyangwa se byazamuye nanone imibanire itari myiza hagati y'abashakanye aho umwe avuga ati ngiye ndigendeye n'ubundi baradusenye cyangwa se baratwimuye turagiye ariko ugasanga hari abantu bavuga bati naga imibanire imeze neza ntibiri gukunda ntibirimo birahura tuza kuza kureba haba hano mu byo Kigali ndetse no hanze ya Kigali icyo abaturage barimo kubivugaho turabihuza n'itangira ry'amashuri aho abana bari kuvuga bati kuri ubu ngubu ntago imeze neza kubona hujyana umwana ku ishuri cyane ko aho nubundi yagombaga kwiga kuri ubu ngubu yahimutse yahavuye kandi bigahurana neza neza n'itangira ry'amashuri ni ikiganiro muzakoza kugira muri harimo hamagara 0786686503 Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda turi kumwe na Asante Tangawizi kuri uyu munsi kandi tuza kuba turi na Top Milk mu isaha yacu ya kabiri sindi njyenyine nkuko bisanzwe bandi kumwe na Jonathan Niyikiza hamwe na Joseph Niyonzima muzungu ku buhanga bw'ibyuma. Mukanya turaganira ku buryo burambuye. Azana none muri BTN Morning Live Jonathan. Oui. Uraho neza. Gaho. Yambu. Yambu ya. Iduheruka. Ah. Twaraburiye. Mukanya ntabwo twaberanagara. Umubwire twahirwa umubwire ngo ibintu byo kumanuka hariya agasimbuka Sawa City nkaho ntacyabaye agomba kunyuramo akadodera kanyu twahirwa twa turi kumwe Gisozi yose ariko ngo mwayigenze twayigenze turimo dushaka ibintu biteza ingo imbere yego twagiye mu gakinjiro burya mu gakinjiro ntuzagizire ngo baraguhe ibintu bizima ubanza ugakatamo nk'amashyengo babyita window shopping twarimo dushaka inzugi ariko nageze aho baziteranya ndumirwa ubona urugi ruteranyije ukagira ngo ni urugi imbaho zapfuye ibicopore biraho ngaho urya umuntu utera urubaho mu gakingiro ka Gisozi ushobora gutera urugi warageze mu rugo barakubita ku ntuza hisiri rukabona rwatsinzeho gatatu rurabastinze rugera n'ikizingiti se cyangwa rugenda rwonyine nta kizingiti warakikoresheje kuko kizingiti kiba gikomeye ariko urugi rudakomeye aho rero twatembereye Gasozi Gisozi gakingiro ariko nari mvuye no gufasha abaturage uzi ko navuye handi kuvuga ikibazo cy'amashuri yego iyo abana babuze imyanya uburyo ababyeyi bari gusiragizwa noneho tuzanye arambwira ati umwana wanjye yaratsinze yagize 20 nangaye kuri 30 atari kunatungwe no kubona atarahawe ikigo cya leta nk'uko yabisabwe ahubwo yahawe na yine ati twaranditse ariko ntago baraduha igisubizo mbona bariya bari gukora nabi nabo mu burezi bari gukora nabi kuko nazengurutse ibigo bitatu biri mu murenge wa Gisozi nza kugira n'amahirwe nkubitana n'umuyobozi w'umurenge wa Gisozi arambwira ati umwana afite uburenganzira bwo kwigana ashaka kuko nicyo twubakiye amashuri yego ariko iyo ugeze ku Kacyiru hari umudirekitrice aragatsindwa ahita yirukana ababyeyi ati mugende mugende hari n'indi kesi namenye nimugoroba burya ngo n'ababyeyi bishyuye tuvuge umwana agomba kwishyura wenda mu wa mbere primaire agomba kwishyura wenda 80 batishyura icya kabiri umwana aze ku ishuri ahageze aje gufata iniforume baramubwira bati ntabwo umwana tumuha iniforume ataruzuza minerivare yuzuye wumve ngo umubyeyi ku munota wa nyuma umwana yabuze ishuri bafite n'igice cye ashaka irindi shuri none arimo kuvuga ati amafaranga yanjye natanzwe na borodero nyifite azagaruka hari abadiritirise cyangwa abadiritiri ugira ngo si abantu ugira ngo baravumwe none uhagera ntashaka kumva ababyeyi mugende imyanya yararangiye none wagana n'ushinzwe uburezi mu karere ka Gasabo namuhamagaye ndahangaha ndi kumwe na papi ati rega umwana yemerewe kwigana ashaka gihe hari umwanya ahubwo umuyobozi w'umurenge wa Gisozi niwe wambwiye ati nibandike abana nitubona ari ikibazo cy'uko abana ari benshi dusabe uburenganzira bwo kongera ibyumba by'amashuri dusabe n'abarimu nta burenganzira rero umuyobozi w'ikigo afite bwo kurimita abana ku ishuri kuko leta ifite gahunda yo kwigisha abana bose
Mwene ujira kuchigo kachira unga ho harumu diretrisa imani kama umugisha. Hari diretrisi wa kariyeri haruguru ya kagari Karuhango imani kama umugisha na wenga vuganabi. Ariko nabonye umudiretiri uvuga neza ni kuri ekore ntora ya gisozi ni ubona nyine urakayante akira abaturage neza kira kigo negere cyo ntabona nabaje kugijyaho sinabaje kugijyaho ko nahise mpura n'umuyobozi w'umurenge bari muri ya gahunda kuri abantu bari mu manegeka bo bari kubaha amafaranga kugira ngo bimuke tunabashimira hisa w'umuriza abaturage kuko ejo mwari mwantumye murambwira ati utubarize meya w'umujyi wa Kigali nimba ari kanyinya yose nkuko yabivuze ko izirukanwa hariya hari amanegeka umuyobozi w'umurenge yambwiye ati ntabwo ari kanyinya yose turi kureba ahantu hashobora gushyira ubuzima bwanyu mu kaka bariho tubavana ariko ntabwo ari kanyinya yose aho twasenye ubwo twarasenye turi kugenda dushaka kandi ahantu hashobora guteza ingorane gurira abaturage narabatumikiye ubwo nuko bimeze ariko abayobozi bayobora ibigo by'amashuri ntabwo ari ingarigariza abaso mwakira ababyeyi kuko nawe wanyuze ku ishuri nawe n'uguri directrice n'uguri directeur wanyuze ku ishuri ntabwo uri wagumye kwakira ababyeyi nkaho ari abantu basanzwe wagumye kwakira ababyeyi ukabasobanura ukavuga ati ese ubwira umubyeyi ngo nta ntebe zihari wowe ushinzwe kubwira ababyeyi ngo nta ntebe zihari cyangwa ukwiye kubibwira leta ukwiye kubwira ababyeyi ngo nta ntebe zihari twabonye yuko ari amashuri yahagaritswe kubera kutuzuza ibisabwa byabangamira ireme ry'uburezi nyine uri directrice cyangwa nimba intebe zidahari abo bana wabakiriye iki uri directrice cyangwa uri directeur ufite uburenganzira bwo kubwira umubyeyi ngo nta ntebe zihari imyanya yaruzuye wabakiriye iki se imyanya nimba yaruzuye mbwa ati ikigo dufite ubushobozi bwo kwakira abana 500 yego uwa 501 arajyahe ahubwo gahunda ya leta nuko abana bose biga yego akira abana ahubwo werekana ikibazo ko gihari ariko nabo ufitiye ubushobozi bwo guha ireme apana kubona ishuri rimwe ririmo abana 90 ye nibyo umuyobozi yambwiraga umuyobozi w'umurenge wa Gisozi yambwiye ati akira abana utubwire ko bishoboka cyangwa bidashoboka oya bakire nubageza kubakira utubwire ngo imyanya twayibuze twibe nka leta dushaka igisubizo yego kuko gahunda ya leta nuko abana bose biga none uraza kurimita abana kwiga kubera iki abariga none wiruke Jonathan ntago ikigo cyose ntago akakira abana bose n'abatuye mu murenge tutabahaza iyo nabakira bose akabwira leta leta ikagendamo kwa kundi igenda biguru ntege bari abana bari bwe kandi biga nabi gasaba yo ni ka speciale irifite ka speciale ni nka Rubavu kubera ibiza nicyo n'abayobozi bavugaga arushinzwe uburezi mu karere ka Gasabo arushinzwe uburezi mu murenge kandi barabahaye go ahede kuvuga ati mubakire bose hari byo bari barababujije babemereye arushinzwe uburezi mu murenge wa Gisozi twaganiriye arushinzwe uburezi mu karere ka Gasabo twaganiriye ari gitifu w'umurenge wa Gisozi twaganiriye twa turi kumwe nawe wanga kwakira abana leta ifite gahunda yuko abana bose bagomba kwiga wowe wishingikirije iki wanga kwakira abana ngo nta ntebe zihari wowe wishingikirije wowe uri leta ntabwo uri leta wowe icyo ugomba gukora akira abana kuko leta ikeneye kumenya abantu bakeneye kwiga kuko leta ntabwo izaryama ngo itekereze ngo abantu babuze akira abantu numara kubakira wowe ukore raporo ubujye ati twebwe ku mugereka dufite abana banabo bakeneye ishuri rinini none leta kuko yubatse amashuri ubujye ati abana turabajyana kuri ishuri kuko amashuri mu karere ka Gasabo yarubatswe menshi turabajyana kuri ishuri niryo rifite imyanya naho kuza ugahuga ababyeyi imyanya yararangiye imyanya wowe urimo urateza ikibazo utazi ni ukuvuga rero ngo inzego za leta zige zitubera amaso leta izana politiki nziza yuko abana bose bagomba kwiga ariko tukagira abadirekiteri cyangwa abadirekitirisi bameze nk'amarobo uraza kubuza abana kwiga kubandika kubera iki wowe bandike ugaragaza ikibazo aho kiri noneho niba nakusatira ari benshi uhamagare abagukuriye abwira ati dufite ka turi kubona ababyeyi bari kuzana abana cyane sinzi icyabaye dukora iki ugishe inama bo hejuru naho kuza kubona umubyeyi hari ugahita uhugamo nta myanya ihari usuri iki aho naranzengurutse cyabukora umuyobozi w'umurenge wa Gisozi Burema coup de chapeau n'umuyobozi wa ekore ni ikigo cy'amashuri kirariya intora nawe Burema coup de chapeau kuko yambwiye ati twebwe misiyo dufite ni ukwandika abana nawe yurinze mu ry'umuyobozi w'umurenge ibyo kuvanga imyanya ntayo twebwe ubwo tugaragaza ikibazo aho kiri kuko Gisozi noneho bo bagikurikirana Gisozi ifite kubera kuvana abantu mu manegeka ifite kazi itandukanye ngana n'umuyobozi umwe yambwiye ati hari abana ubu ngubu iwabo bataye bifatira amazu bigaga mu wa gatatu secondaire ubu turabakira
akaza akarya hano ku ishuri kuko umujyi wa Kigali usiga kugura ibiryo akarya nimugoroba akajya gusitaragoringa ariko nabwo duke dufite inshingano zo kumenya isabaho gute abahanga hatuye hatuye gute nagiye mbura nakanyinshi aho ababyeyi bari kugenda bafasha abana ubona batishoboye ariko bafite ubwenge avuga ati uyu mwana afite ubwenge reka tumufashe nimugire umutima bara nibo bamebeje ubundi ko nashobora kuyogerwa ko amufashije nibo ba perezida w'ejo bundi ni ntazayigize mbona perezida wa Repubulika avuga umuntu wigize oya ni ministri bazivamo yego umuntu wigize aparamye imodoka aramushyira imbere mu kizuru aramujyana none hari amaze kuba umuyobozi niba amubwira ati ngo yino y'intwara abana barazirikana yaraparamye amaze guparamye uziko ari igihe waparamiraga umuntu akagufata bitaka myaka ubwo ukishaka myaka ariko yamukize imbere mu kizuru avuga ati ngo yino mwana uburyo umunyenga uryo nawe rero ushobora gufasha umwana muto mu ino minsi burya ngo iyo wimye umwana wimye umutware iyo wimye umwana wimye umutware burya kuko ntabwo ubuze icyo azaba ariko n'abo bana tugende tubungabunge n'imibereho yabo kuko nimugoroba nakubwira ko narwanaga urugamba rukomeye cyane ndetse nimugoroba gusa ko natumyeyo remi ingabo nziza ku gisozi hariya aho umuntu yafashe akabari k'ibigage akazana ku muhanda nko kuragira ingwe mu mujyi ese ubundi byagenze ibyo tubwire twinjira n'umuntu uvuga ngo twinjira mu nsanganyamatsiko hari umugabo ufite basenye hirya yungiye umuntu uza hirya mu manga urabona mu manga ni ahantu hatagerwa n'ubuyobozi ni nk'akagari ukwako ni nk'umurenge ukwawo ni nk'umudugudu ukwawo bahita mu manga cyangwa nuko hameze ku isi ya cyenda okay noneho bamaze kubasenyera arazazana akabari k'ibigage kazanye abaturage bakabaraho banyura abanyamagare baparitse mu nzira n'ukuvuga ngo akabari aho kari kagomba kuhaba none n'ibyo acuruza ntibyemerewe gucuruzwa by'ibigage ariko kubwo kugira abayobozi bo mu nzego z'ibanze b'indambi bakabibona bagacejeka umuntu yubatse urunyaro mu nzira abaturage banyuramo nanjye niho nyura ahubwo nk'imboni y'abaturage ntabwo nshobora gutambuka ku bintu ngiye ndi kubona bishobora kwangiriza abaturage ntibishoboka nubwo waba uri mama w'umbyayi ntabwo nagukundira ejo nohereza umunyamakuru Remi agenda akorayo inkuru amaze gukorayo inkuru ariko bamaze no kwimuka ariko umugabo arivovota ati kiriya kiga wakiroga kigapfa wandoga se sha washobora buri gihe kizakwica aho uzagwa wijyanayo nta mpamvu yo gutinya urupfu kuko urupfu byanga bikunda tuzarunyuramo uko byasa kose wenda ariko ugapfira ukuri iyo ninuza ni kese imwe ariko noneho hari n'ahandi hantu ujya usanga ugasanga kuko bakoze ibyo bintu ariko noneho n'ubuyobozi bubizi ariko n'uburangare bw'ubuyobozi kuko ni ukuvuga ngo twatumiye umujyi wa Kigali ahangaha batubwiraho akabari kagomba kuba ntabwo akabari kaba mu baturage hagati kuko ugiye kubuza abantu umutekano mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuri nguyu yari afite akabari aho abantu banyara hazarani ku muhanda yakoze umunyariro ariko ntabwo abagore buhari none ni no ku muhanda abo bagore se bajya kujyana mu kabari none abaturage batuye aho ngaho ku gisozi bari bari gutaka ko wese zabo basigaye bajya kubona bakabona abantu baje muri wese batazi iyo baturutse uzi ko hari ikibazo cy'ibisambo ngira ngo warayibonye inkuru papier yari yakoze ku gisozi aho umuturage yafatiwe mu ishyamba bakamuteragura ibyuma tekereza rero usanze umuntu mu musarani wawe utamuhaye karibu wamufata nk'igisambo kikubonye kigakwepa mukarwana mukicana mukagera gute ukabona umuntu agiye gufungwa aziza manzaganya yego aho rero ubuyobozi bwagombye gukumira niba umuntu afite amazu atagira imisarani ntabwo yemerewe gucuruza bagakubita y'igufuri yego kugeza igihe akoze imisarani yego icyo gihe nibyo bitera umujyi wa Kigali kubona aho hantu hatagomba guturwa n'abantu mujye munabimenya bakavuga ati aba bantu ariko baba mu Rwanda aba bantu si bazi gahunda za leta umujyi wa Kigali muri kwa gufata ingamba zo gusenya nta handi uhera aho ngaho ndaguha ingero gisozi hari ahantu bita ku nkombo ubugana karurumu bahasenye kubera umutekano muke si uko ari amanegeka kuko hari ahandi hantu hari amanegeka rutayo ngayo ariko basenye kubera umutekano muke abantu banyoye ibigage basinze basaze batera inzego z'ubutegetsi amabuye bagira gute aho ngaho ntabwo nahahereza urakomeza munsi yabo hari ahantu bita ku mugano munsi ya Dove Hotel naho nuko hari hameze naho ikibazo cy'umutekano muke hubatse nabi hari umutekano muke bajya gusenya ntandi wahira abantu bo ku gisozi mukomeze mukurikire barakomeje bageze ahantu ku isi ya cyenda z'ibintu byahabereye
hari yavuze ngo uyiryoshye uburyoshye niwe yabivugiye hara ku gisozi uyiryoshye uburyoshye ngo niyo ugenda urabyumva aho naho habaga umutekano muke uteye ubwoba urumva ujya gushaka umutekano ntandi wahira no abo bantu barasenyewe baje hano bita hafi n'igisirikare batangiye guteza akaduruvayo nuko ngo umujyi wa Kigali kumaze gushaka inzira zindi nuza gusenya uzaza gusenya ngo arakaduruvayo abayobozi b'umudugudu barareba bameze nk'isambaza ziri kureba umuntu araza n'ibintu aho ngo bishobora kwangiriza abaturage bari kurebera akabari kagira aho kajya ntabwo kajya mu baturage twatumiye umujyi wa Kigali inshuro nyinshi na hari inzu burya zitemerewe kujya mu akabari kabari ku muhanda sava ariko akabari mu gahige naho ngaho karimo ibigage ntabwo byemewe wowe kaza ukabihumigisha abantu bari kunywera mu njirikani n'imiheha gusiba umuyobozi nyibaye gire ndumva ntarenganya umutaje ndumva ntarenganya ubuyobozi kubera iki kuko nimba nubundi ibikorerwa aho ngaho byose bibanza kunyura mu nzego zibanze umuntu agafungura ejo nejo ubundi wenda ntihagire igikorwa uwo muturage amakosa yaba yakoze niwe twese twayakora ariko none ubuyobozi butamuhaye briefing y'ibintu bigomba gukorerwa aho ngaho ubuyobozi dufite ga nta buyobozi dufite bamudugudu abenshi ntabwo ari inyangamugayo ntabwo ni inkundamugayo ejo ngira gutya mpamagaye umuyobozi w'umudugudu ariko ahari harakabari kameze gutya na gutya mushaka uburyo ki mukavana hariya mpamagara n'umuyobozi w'akagari kuko umuyobozi w'akagari yari muri tuwa yo kureba ahantu bashobora gusenya ahubwo umuyobozi w'umudugudu ahamagara nimba ngo yarahamagaye umuntu bari muri komite imwe ahita asinyara wa wundi w'ibigage ati rwose umenye ko baguteye atumenye rwose baraje bagiye kuza urumva amajwi ndayafite ahangaha urumva iyo si imikorere uko n'uguhemukira abaturage kuko burya iyi nka yonnye bakubita umushumba burya yo kubisa inka izi ko ibyatsi byose biribwa inka yo yonnye rero bakubita umushumba nta buryo wambwira ngo buriya ratifa reka nkubwire nkubwize ukuri kuri mikoro za BTN abaturage benshi bahura n'ingorane kubera abategetsi babategeka kuko nta buryo wambwira ngo abantu birirwa bararabasakuza abaturage babuze aho banyura uri umuyobozi w'umudugudu hari umuntu wazanye akabari aho ngaho gasakuriza abaturage uri umuyobozi w'umudugudu uri umuyobozi w'umudugudu nyabaki ayo mana ubwene kwa mbere yo kwata ku muturage ndabazana akataka ubuyobozi bw'aho ngaho umuturage ari kuko niba yarabikoze buri muntu wese bashakisha ubujima jenata ubu uri kubaka nta cyangombwa ufite ese ntundi murabangama nawe uri kubangama ariko uravuga uti uwo muntu waho ngaho nimba yaremeye ko ibyo bikorwa bihakorerwa yaba ari izi business zibangamira abaturage cyangwa se ziri mu nyungu ze ku giti cyabo ariko umuyobozi ni wa wundi wavuze ngo iyi nka yonnye hafatwa umushumba umushumba waho ngaho we niwe turi bwatake ari nawe ushobora kuba washyira ikibazo uvuga ati Jonathan abangamiye abaturage we akogenda agasinyara Jonathan we aba yakoze amakosa bo none ni ikibazo gihari buriya abayobozi ni batuma abantu bicana ibyo twakoze inkuru y'ubwicanyi abayobozi bamwe nibo cyangwa abategetsi bamwe nibo batuma abantu bicana exactly wowe umunyamakuru akubwiye ati hari ikibazo gikomeye cyane akuretse n'ibihamya ahubwo none ugiye kumuteranya na wa muturage wundi uri kubangamira abaturage yego uriya munyamakuru niwe ubizanye arangira gute se ubundi nicyangira ariko mu nkuru mbije ko bavuze ngo yari yaratabaje inzego z'umutekano atabaza inzego z'ibanze atabaza n'itangazamakuru kugira ngo umutekano uboneke abaturage ubwabo bagomba kubigiramo uruhare ejo twakoze inkuru zitandukanye ku gisozi ziko ejo hahiye gisozi tena arahiye hehe hari fitness dukora publicity n'uva yarahiye ejo hariya ku gisozi mu Kigarama inzi ni mutakurikiye inkuru dukora inkuru y'abajura bafashe umuntu mu ishyamba rya gisozi hariya baramuhondagura iryo shyamba nkunda kurinyuramo naryo bamutera ibyuma dukora inkuru y'abantu bagize gutya bashinga akabari mu baturage hagati k'ibigage none bubaka n'urunyariro mu nzira y'abaturage banyuramo urumva ni ibibazo bikomeye cyane ni ukuvuga ngo ku ngeri y'umutekano gisozi yitabweho kurusha indi mirenge yindi kuko hari abantu bari kurara hanze hari abantu bibiswikira byinshi biri guprofitira mu kavuyo aho rero gisozi yagombye kwitabwaho mu buryo bw'umwihariko gisozi gatsata zagombye kwitabwaho mu buryo bw'umwihariko nimba inzego z'umutekano zidukurikiye kuko niba umuntu ashobora gufatira umuntu mu ishyamba riraya shyamba rikorerwamo siporo nanjye nkunda kurimanukamo abantu bagafata umuntu ku manywa y'ihangu nimba ari saa kumi nimba ari saa cyenda simbizi bagatera icyuma
avuye gucuruza amandazi ibaze wowe izamukiye ufite isakoshi yawe uryo bakugira kandi ririya shyamba si ubwa mbere rivuzwe keka ko no kugira ngo barinde umutekano waryo bari bakwiye kurizitira nabari abantu barisengeramo ntibasengeremo kuko ntabwo ushobora kwitiranya umuntu usenga umuntu ashobora kwigira umuntu ugiye gusenga kandi ari igisambo hoya ni igisambo kigenda kigiye kugirira nabi bagiye gusengera aho rero bari bakwiye gushaka uburyo kiriya shyamba barikoma amara kuri koma umutekano ugashakwa kuko nubo basanzemo bakamaze icyo ari gukoramo keka ko ari ubwo buryo bwo kubona umutekano wari ariko ibyo byose ntabwo bishobora kugerwaho abaturage badafatikanyije n'inzego z'umutekano kuko hari abazamukamo bagiye gukora siporo yego hari abazamukamo bagiye gusenga yego hari abazamukamo ari ibisambo bigiye gutega abantu yego ntabwo ushobora kumenya umuntu ugiye gutega abantu n'ugiye gukora siporo n'ugiye gusenga aho rero nimba umutekano wabaye muke muri rya shyamba rya gisozi aho umuntu ashobora gushyira isoni agatera umuntu icyuma ku manywa y'ihangu none umuntu ugiye gucuruza amandazi urumva ko nta mafaranga yari afite imana ugiye gucuruza amandazi yari afite amafaranga angahe nta n'igihumbi kirimo cyangwa bibiri nibishaka bibe bitanu bitanu babitera umuntu icyuma koko nibishaka bibe icumi ariko ndashaka ejo tuzaganire ku mutekano cyangwa tuze kuze kongera n'umusaha ya kabiri hari inkuru ejo bundi ntuzakoze Gaston irembe y'abajura nimba n'umuyange yarakoze iyindi ni Kenny nawe yakoze nayo y'abajura bamaze gufata indi ntera ibintu by'ubujura nyamara byongeye ibintu by'ubujura biragenda bifata intera kuko abaturage barakinnye hari umunyamakuru wakoze inkuru ararikokereza y'ibirayi ibiciro by'ibirayi barimo ba mafia iyo abaturage bashonje oya ndashaka bishakira ndashaka dushaka umwanya tuze kuza kuganira ku munsi wese tuzabigarukaho uri buntu buje ni ukuvuga ngo ndakurikiye inkuru ya Gaston urumva umusore arondora abantu bagera ku icumi mu nkuru imwe batewe mu nzu bakibwa ibiribwa ati iyo urebye nabi baranagukubita buriya njye aho ntuye umutekano ni uwishakira burya aho ntuye mu gipangu ntuyemo iyo winjiye buriya mfite uburyo nkureba ndeba kuri kamera nkavuga nti runaka yinjiye nkabona ibyo uri kwigira nkabona ibyo uri kwigira nkavuga atari nje ibyo ntibikuraho ko mba vigila kuri porte ku muryango aho ngaho abantu binjirira mba vigila umuntu yinjiye aje gukora iki agiye kwande arasohoka ryari yego nyaho kuvuga ngo tubana mu nzu ngo turi batatu ngo tubana mu gipangu turi imiryango itatu oya burya buri muntu agomba kumenya umutekano wawo hano ni kimwe n'umudugudu ni kimwe n'akagari waruzi ko iyo ntakuzi nkurya runono nkamenya aho utashye iyo ntakuzi mu mudugudu nkurya runono gake gake nkigenda nk'amashyingo utazi ibyo ndimo nkagera aho utaha ni ko umunyarwanda wese yagombye kumera kuko umuntu ashobora kuza nimugoroba akaza kwica umutekano twese tukabihomberamo umuntu ashobora kuza akazana akabari ahantu abana bacu bakabihomberamo n'abagore bacu bakabihomberamo n'imiryango yindi ikabihomberamo niba umuntu aje kunyara ni umusarani wawe ashobora guhubuza imyenda aho ngaho kuki se tutabikumira tugakumira icyaha mbere y'uko kiba kuko ushobora kundura mu cyaha ushobora gusanga muri wese yanjye ntabwo uhaye karibu nabikubwiye ugasanga turasakiranye umwe akica undi nkajya gufungwa harya twakumiriye icyaha kitaraba nshobora gusanga uri kunyara mu nzira nkumva nanjye kuko nkunda isuku nkumva birandiye nkubwo atari ukiri kunyara mu nzira ukankubita icupa kuko wasinze harya twakumiriye icyaha kitaraba aho niwe ureba ko buri muntu afite uruhare mu mutekano w'igihugu yego nta muntu w'umutekano ureba abapolisi ntabwo ureba abasirikari kuko abasirikari baza twabahamagaye kuko nibo bafite amaboko twabahaye twebwe leta twabahaye abapolisi baza twabahamagaye twamaze kubona umuntu ushaka guhungabanya umutekano ya maboko twabahaye bakayazana ahubwo bakaza gufata wa muntu ushaka kwangiza umuturage umutekano uvuga ngo imbunda abasirikare bafite ni amaboko leta twabahaye twebwe leta abaturage yego imbunda abapolisi bafite ni amaboko twebwe leta twabahaye abaturage ni ukuvuga ngo tubahamagara hari umuntu wananiranye kugira ngo baze badufashe bana bacu nimuze mudufashe umuntu wananiranye wananiye sosiyete urumva ni ukuvuga rero ngo iyo umuntu amaze kumenya umutekano icyo ari cyo umutekano buri muntu yagombye kuwufata nk'urugo rwe kuko iyo wahungabanye ntabwo tugenda iyo wahungabanye hari ibihungabana nyine iyo wahungabanye ku kabari ntibagakora niyo mpamvu rero tugomba gusigasira umutekano twese ntuvuge ngo polisi burya turayihamagara muze mudufashe uyu yatunaniye
nimwe mubifite uburenganzira yego eh ntabwo rero wabona umutekano uri guhungabana ngo wicerekerera abaturage bampamagaye nimba ari harya kwa ikirehe bari kunshimira ngo ari umupolisi ari yarigize akarakaje he uvuga ngo urabona nakubwira sa ntazamuka ni hehe kuri gereza ya dizine busa 30 house gereza dizine busa 30 hano ujya kuri ntuza ujya kuri gare oya unyuze hano kuri cya kigo cy'amashuri cyo mu cyahafi eh ukazamuka hariye hari abakigira imodoka je urangosora nimba nibeshye bahakoreraga ikizamini cy'amaraja konti eh musi icyapa ari umupolisi nawe nguri burengera zuba ni ibarasira bwaryo nimba rizakirehe baradukurikiye baraza kungosora baze kumbwira nimba ariho yaragendaga gahagarika abaturage nkari imodoka ari yego akayagarika umwe abaturage bagashinga ubwampene nimba hagaze ari arusuwa kuburyo bwo kubahima bose bagasubira umuturage afata afira agatashinga ubwampene bose agasubira kandi batunguye reka ngiye nakomeza ngazamuka arabyo urahagarara gute umuturage arampamagara mama gurunda muri codinga mbita iyo recording iha polisi ishami ryo mu muhanda mu minota nka 15 ngo umupolisi yaravuye aho ngaho yiruka ahindira bibiri ubwo bose yaramuhamagara mu bwati ibyo bintu gukora abaturage ni ibiki jena nicyo kiba gikenewe kugira ngo twibakire igihugu cyacu cyo hariho nabantu none babangamira basa none se ubwo uri umupolisi ufite uburenganzira bwo guhagarika imodoka wagiye ahantu heza haringaniye wagiye ahantu haringaniye iyo azamuka nundi akagera ngo nundi haba ari umuhanda urumva ako ni ubugome ubwo ni mugiye kumpagarika ahantu hameze nko kuri mpara batisimu nkaza gushinga ubwampene nje ni ngano rwamara kuko rose ijya hoza akagari ka biryo ubwo ni ubugome ntabwo n'amaguru bwo guhagaritse iri muri siporo gahagarara wasimbiye umuturage yaraduhamagaye aramamagana muri coding ngo abantu bose bashize yose yagukemura ikibazo na kuri coding ngahijwe umuyobozi mukuru abantu bose bashiriyeyo urumva ati ati dukire ejo yarampamagaye ati warakoze cyane tuba mu polisi nta cyahagarara ati ubu dufite umutekano polisi yarize imodoka cyangwa na modoka yarize ashobora kuba yarayize ari ubugome bumurimo gusa urumva rero ni igihe kiba gikenewe kuko yataduhamagara polisi ntiyari kumenya ngo ntabwo mwari bubimenye uyu mupolisi abangamira abantu ubu rero nta muntu kamara iyo umutekano wapfuye twese bitugiraho ingaruka ngira ngo muhiruka mu bihe bya covid uburyo twabuze umutekano covid yatubuje umutekano twese arabatazaga ku kazi harabazaga ku kazi harabajya guhaba kwibye arabarwaye depresiyo yo kuzajya bagenda na baraje yo guhaha biriya bita bikwereka inyungu y'umutekano n'akamaro ko kugira freedom cyangwa se ubwisanzure bwo gukora ikintu ushaka ni nk'iyo ufunzwe nibwo ubona akamaro ko kuba uri kugenda nta muntu ufitanye nawe ikibazo uri muri giriyaje imbere yego ikwa kundi bafunzwe uri kureba abantu baje gusura uri kureba nibwo umenya akamaro k'umutekano yego niko umenya freedom uburenganzira bw'umuntu yego uburyo yigendera none iyo wigendera mu nzira ubona ntacyo bikubwiye habe ariko amaze kugwa mu kangote bagufunze natuhangira amayobo ariko ngasohoka niyo mpamvu urya umuntu ufunzwe ushobora gufatiranya umuryango ukavuga ati nimugurisha ibintu byose ariko nsohokemo nzashaka ibindi nzabishyura kuko yatangiye kuribwa n'uburoko yego umutekano rero ni ikintu kigali wenda tuzatumira na polisi cyangwa dutumire ribu ni ikintu kigali ariko nta n'umuntu ufite imyaka nk'iyange utazi umutekano icyo ari cyo iyo umutekano wapfuye natwe batoya turabizi kaba kabaye dutumike tugarukane inkuru dutumike hanyuma tukabwira afite n'abafatanyabikorwa ndabanza mba nzemenye uko nabo baramutse abantu bo muri Top Milk abantu bo muri Asante abantu bo muri Almaha abantu bo muri Iseka abantu bo muri Apayel abantu baherereye iruri muri Institute abantu baherereye muri Lise de Ruhango abantu baherereye kwa Sina Gerard mu ishuri mwese mwese n'abandi batandukanye ndaba ndavuga amashuri ko ni yagezweho amashuri ni yagezweho ishuri ni irya mbere ikabiri rya kabiri kandi rya gatatu ibindi bakurikira nawe waba umufatanyabikorwa wacu muri morning nta kigoye kirimo cyane ni karibu rero twegwemera dutuma tukatumikira n'ubu tugiye gutumikira abadutumye mukanya kandi dutumye badutumikiye burya nawe ugomba gushyiraho ijisho ukavuga ati ibi ngibi njya mikenera twigarukire mukanya turagarutse rero n'ikiganiro BTN Morning Live rero tano mu byagenze gute Jeff usibura ntiyaduha inkuru buriya kugira ngo tuze guhita tugeza mu kirego hari ahantu mbwiye ngo n'ahandi abantu bagubanutse bagubanutse bapfuye bapfuye uzagaruka mu kanya utubwire abo ngabo bapfuye uri murasoma Jeff reka twerekeze mu karere ka Gasabo umurenge wa Gisozi aho umuntu ageze gutya ese wowe aho uri ntabwo hari umwanda uteye gutyo ku buryo umuntu azana akabari k'umwanda
mubaturage kaza kwangiza imitekerereze y'abana n'imitekerereze y'abantu bakuru Jeffrey katugende ku gisozi ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango mu mudugudu wa Kanyinyi nibwo bamwe mu baturage bahatuye banze kamajwi yabo ndetse n'amashusho bijya hagaragara badutangarije yuko akabari ku witwa Akimana Fidel kabarembeje biturutse ku mwanduka bijaka akabari gafite ndetse hakiyongeramo yuko nabakanyweramo bihagarika mu nzira nkuko byaje kwemezwa na nyiraka akabari Fidel nawe agahamya ibyo uyu mwanda nakiye mu kibazo cya gihari nasanze hari umwanda hari inkari ngiyenshi rakanyaka kunyariramo kugira ngo utubare twa haruguru nange byose dufate za nkari nizimanukira abaturage urebye nawe nawe wahageze urebye urumva ninjoro abantu banwera ruguru nka saa 6 cyangwa saa 7 za ninjoro yagiye bamanuka kuko hano hamaze igihe hadakora hafunze nta muntu urakodesha noneho kuko babona abantu bameze nka ngo byore bakaza bakagira inyuma bakanyara naho si bakagira no mucyo wanga bakanyara akaza umwanda akabari kanje bihagarika hano ni nubaki ni mu gihugu twateguraga inkuru turi muri aka gace haje kuza umwe mu bagore bivuga yuko ngo ari mu nzego z'ubuyobozi maze atwukina abatubwira ko ibi tutakagombye kuba tugaragaza aba baturage bakomeje kwihagarika muri iyi nzira ngo ahubwo abayoturage bafite ibibazo bijye bitandukanye birimo gusenyerwa n'ubuyobozi ngo twakagombye kuba ari byo tuvuga tukareka kugaragaza ibyo uyu mwanduka bije ugaragara muri aka gace muri gupaparaza kugira ngo bakunde basengera abantu temize inyungu bagusenye maze bituma tuvugana n'umunyababanga nshingabikorwa w'umurenge wa Gisozi ariwe Musasa Nguye Providence adutangariza nayo ko iby'iki kibazo atarabiza agiye kuba yagikurikirana mu magambo yo ku murongo wa telefone agira ati ikibazo cy'umwanda ukabije ntago ari bwo bwa mbere kigaragaye muri aka kagari ka Ruhango dore ko bamwe mu bahatuye bahora bavuga ko gitizwe umurindi na bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze akaba ariho basaba ko hakagombye kubagira igikorwa kugira ngo uyu mwanda ukabije ushobore kuba warandurwa Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango yawe nyirunyariro mu muhanda rwagati uriya Remi yavugishaga ntabwo ari umuyobozi ni umuturage umuturage usanzwe ntabwo ari umuyobozi kandi yarihitiraga natanga igitekerezo ariko si umuyobozi uriya umuyobozi yaje kuvuga nyuma umuyobozi ni umuyobozi w'umurenge Musasa Nguye Providence urabona ko yavuze atuye umuyobozi ntabwo muzi uriya rero ntabwo ari umuyobozi Remi umuturage usanzwe uri aho ngaho ariko umwanda uri mu kintu gishobora gutuma umujyi wa Kigali ufata icyemezo cyo gusenyera ahantu cyo gusenya ahantu kubera umwanda munabimenye mwicare munabizi umujyi wa Kigali ushobora kubona ahantu hari umwanda kuko umujyi wa Kigali ni isuku n'umutekano niyo siroga y'umujyi wa Kigali ikazi gakuraho ubundi ibikorwa biteza umuturage imbere bigomba kuba bimuteza imbere ariko bitabangamiye rubanda yego nayo mpamvu nkuko aruvuze umujyi wa Kigali cyangwa se n'abashinzwe iterambere bahisemo ahantu hahariwe ibikorwa bitandukanye cyane cyane nk'inganda wenda tugikora kwa kundi wavugaga ngo ugiye muri karitsiye ukaba wabona uruganda rukora ibintu ibi n'ibi usibye hamwe na hamwe kuri ubu ngubu usanga bigihari mu makaritsiye inganda ziri mu makaritsiye akugereranyije 95% inganda zagiyeho zigomba kuba ziri yes noneho rero nibi bikorwa n'ubundi bisaba ko abaturage babikonsuminga cyangwa se babikoresha butike akabari iduka ry'imyenda iry'inkweto iby'iki byose biba bituranye n'abaturage ariko none bigomba kujya ahitaruye cyangwa se bigakora mu buryo butabangamira wenda umuturage hari nayo mpamvu usanga hari igihe nkuko bivuze abanyoye saa 7 abanyoye saa 6 hari ahantu ujya ugasanga ikibazo noneho si no kwihagarika si no mu baturage nicyo bita noise pollution cyangwa se urusaku rubangamira abaturage ugasanga baracuranga umuntu amaze kwizihirwa n'umubwira ngo vuga gake tumubwira guceceka tumubwira ngo cahangaka ngo gucahangaha iyo yizihiwe aba huko gomba kubaho n'ubundi ako nawe ukareba ahantu ugiye gushyira iyo business yawe ahantu ugiye kwishyira ukana kwitabangamiye abaturage naguhaye urugero hano mu mujyi wa Kigali abantu bahatuye ni bakeya ni abanyamahanga abandi bose turataha mu nkengero nyine z'umujyi tugeza aho ngaho nyine aho tugomba kuba dutuye ari nama usanga abahakorera ibijyanye n'utubari cyangwa se n'amabuwate de nuit ntabwo bibangamira abaturage nk'uko byabangamira mu gihe washyize muri karitsiye ari nayo mpamvu umuntu ugiye gukora iyo business cyangwa se ugiye gutangira
gucuruza ibinyobwa agomba kubanza kareba ntaturanye na wa mwana uziga ejo mu gitondo ubonye ko abana bajya ku ishuri mu gitondo n'abari bujye ku ishuri nyuma saa sita harabari banyure batashye ku mugoroba none ukareka avuga uti ahantu umuntu atuye ntago bibangamira abaturage ntago bibangamira abatuye aho ngaho nta muteka ikindi kandi n'ubuyobozi nabwo bukazamo ukareka avuga ati Tifa nimba ashize butika ahangaha abantu bakaza kuza guhangura cyangwa se bakaza kuza kwasakuriza ntibibangamiye abaturage mbere y'uko umuturage agira ikintu avuga kuko uwo muturage n'ucunzwe uwo nguwo ushinzwe imibereho myiza y'abaturage urugo ku rundi yakaba yarabanje kubona ko abantu bafite ikibazo babangamiwe abaturage nabo bakaba baramubwiye bati ibikomanwa ntacyo bidutwara ariko iyo amasaha yo kuryama iyo ageze nawe ajya agabanya uwo muyobozi ntashobora kugera kuko bwa bufaranga guhabye ibihumbi bitanu bitandatu birindwi umunani icumi kugira ngo uceceke ntabwo umuntu yabara guhabwa ibihumbi icumi cyangwa bitanu ngo ubure kuvuga ntabwo ntabwo ushobora kuvuga nta muntu uvuga ninjya mu kanwa urabyirengagiza ngo nta muntu uvuga ninjya mu kanwa urabyirengagiza amara kubyirengagiza nyine abaturage ukabahimukira uvuga rero ngo n'uyu nguyu ufite akaba rero ambwira ati ariko warize tukaza kuvugana none uhamagara ndi kumwe na Gitifu w'umurenge ati Giti wumva ya Gitifu w'umurenge ati uwo muntu uko ari kumbwira mbwira urumva ngo abategetsi bamwe bo mu mudugudu abenshi ni iyo ndamu babamo ariko nyine ntabwo nshobora kurya n'uwampaye amafaranga azajyandikira Gitifu hano hari telefone yo gukaza ambwira ati namuhaye ibihumbi bitanu kugira ngo nze kurikokereza cyangwa nze kugira ibiki n'ibiki ni n'isoni ni n'agahinda kuba uturanye n'abantu ukabona bari kwangirika gusa ubu umaze iki ni isoni ni agahinda kuba uri Gitifu kuba uri ushinzwe izindi nzego kuba uri umupolisi ukaba utuye muri karitsiye ukabona ibintu biri kwangirika ubireberera gusa umaze iki niba usa umupolisi wambaye imyenda ubu umunyamakuru se iyo uri kuri kamera ahangaha none se uba meya iyo uri mu karere uyobora uba Gitifu w'akagari se iyo uri mu kagari uyobora ni ukuvuga ngo igihugu twese kiduhanze amaso kugira ngo tucyubake aho kizira ibintu nk'ibi ngibi by'urugomo uvuga ngo aho dutuye buriya batuye wenda nzi hari abaprokireri babiri batuye muri kariya kagari kacu ariko barimutse ariko bafite ibikorwa hari umuntu ukora mu mujyi wa Kigali nzi utuye haruguru yaho ntuye hari Gitifu nzi utuye hariya w'umurenge utahariye nzi abantu benshi bakora muri parike generali hejuru batuye hariya none se uba muri parike generali gusa iyo uri mu kazi nzi abasirikare duturanye hariya abasirikare burya banga kwiteranya none se ubu musirikare iyo uri mu kigo gusa ni ukuvuga ngo buri muntu mu rwego arimo ntabwo umudugudu wagombye kuba nk'isibaniro ry'intuza ry'ibibi hari abantu batuye hariya kuko Gitifu w'umurenge ahabwa amakuru akaza gukemura ibyo yabonye Gitifu akagari ahabwa amakuru kuko aza gukemura ibyo yabonye za nzego z'umutekano zihabwa amakuru ko ziza gukemura ibyo zabonye none se abaturage batambuka ntibabona ko abandi babangamiwe uwo wubatse amazu aho ngaho se azanamo abantu baza gukodesha baje gukora ibintu nk'ibyo ngibyo bimukira abaturage wa wundi ushinzwe imibereho myiza ntamubona aramubona ntabwo twatundi duhabwa iyo wemeye gusangira n'umuntu burya akaguha amafaranga runaka hari iyo ugera ukavuga ati ariko ibi ngibi sinza kubikora kuko twamaze gusangira burya nyongera n'isoni nanayariye wambona kuri televiziyo mfite isoni nka mwana ariko buriya uriya muturage wampaye amafaranga nkaba narayariye kuki mbona nari kureba televiziyo ese ibyo ndi kumuha ari kubyakira rega hari akazi nimba ari na mayibobo nimba ari n'igisambo kakurimita kuba igisambo hari akazi ukora kakurimita gusambana ngize nkubwira umuntu agiye gusambana rimba muri korali imwe yo muri ADPR ageze muri roge yabara ngo nimba uri muri Yesu neza gumamo nabo ngaba yiririmbye bayikubita babona wa muhungu ugiye kugura indaya aturase wa mugabo sura mugabo uri kuririmba ndagusabye batangira kumuryanira inzara yahise areka kujya gusambana yabibonye bari kumuvuga rero hari ahantu udashobora kujya bitewe n'akazi ukora Gitifu w'umurenge Gitifu w'akagari ntabwo wajya kurya ingurube abantu bari kureba muri ka kabari k'ingurube kandi agaswe ntabwo wajya kunywa ibigage nka biriya abaturage bari kureba nimo nanabikunda wagenda wiyorobetse ntabwo narya imineke mu muhanda ntabwo nanyara ku biti nka kuriya nubwo ngo mu mudugudu iyo hatamo abantu wenda harimo abasirikare harimo abapolisi
nuvuga ngo nta mudugudu udatamwe inzego zose yego wenda urwego tuvuga wenda muri presidency wenda ashobora kudataha ku gisozi cyangwa ntatahe mu buduriro ariko mu mudugudu ntuyemo harimo abanyamakuru bangahera harimo abanyamakuru bagera muri bane harimo dufitemo n'ikigo cya gisirikare n'icy'abapolisi dufitemo abantu bakora muri parike generale dufitemo abantu bakora mu mujyi wa Kigali dufitemo abantu bakora hano umuntu abonye ukora ku muvunyi none se umudugudu wagumye kuba icukiro ry'ibibi abo bantu bane kuko ntuzacunye ngo dufite ngo komite y'umudugudu imeze guteze kirwaye kurusha abaturage ntazinuka yo gushaka amasamake ntakazagira ubwo rero abonye umuntu uje gukora akabari nka kungaho kangaka mukubita mu icumi azavuga iki nta makuru yenda azaba afite uvuga ngo iyo ushaka gukora abaturage neza wirinda utwo tuntu tw'amafuti twa ruswa iyo ushaka kuba umuyobozi mwiza ufite karite y'ubuyobozi wirinda utwo tuntu twa ruswa ubwo ugafasha abaturage bakagushimira burya bya byishima abaturage bishima numvaga imihwarenge mu matwi ari kuvuga turi amunyamakuru nava ahangaha tuzahita twiyimukira natwe bazanya no mu nzira kuko birababaje aho umuntu ashobora gufata urunyariro hari umuyobozi w'umudugudu akarushyira mu nzira abaturage banyuramo ye numvaga wari gushaka na mudugudu kwanza na tukazamenya amakuru ye kuko ndumva ari wowe wateje icyo kibazo cyose umuturage birababaje aho umuntu ashobora kuza kubaka inzu muri karitsiye imuha amafaranga akaza kubangamira abaturage aturanye nabo mudugudu yarari hehe urumva uraza kurenganya umuyobozi w'umurenge se uramurenganya iki ko hari inzego zindi zo hasa aho ngaho uraza kurenganya se umuyobozi w'akagari uramurenganya iki ko hari inzego zibanze ziraho ngaho noneho ukabona abantu nge byambabaje kurusha uko byababaje mudugudu akaba ari ahantu utambuka ukibaza aba bantu ni bazima mu mutwe bari mu gihugu cyabo bari hehe aha ni Kigali ni hehe aho niho ureba ukareba ugasanga inzego zacu zubatse gute muri yasuku umujyi wa Kigali uri kuvuga muri wa mutekano umujyi wa Kigali wiri kuvuga ese birakwiye ko umuntu ashobora gufata umuntu akamutera icyuma ku manywa y'ihanga abantu bari kureberera ejo wa mugabo yatubwiye ati nta bagabo bagihari wa mugabo wari mu Bugesera ati nta bagabo se bagihari ariko turahari twebwe niyo mpamvu duhagara tukabundana ariko ibi biba bikwiye no gukemuka aho rero niwe ureba rimwe na rimwe inzego zacu mujye mutwemera tubabwire hari inzego zidakora hari inzego z'abaringa kuko ntabwo wambwira ngo ndi umujyanama nyabakizi ntashobora gufata ibyemezo mu mudugudu utamenya n'ahantu ibintu byari ndi mujyanama nyabakizi ushobora gutinya ngo uyu muntu ngo arakomeye ukomeye iki se hari umuntu ukomeye imbere y'amategeko nta muntu ukomeye imbere y'amategeko amategeko twese dushyira hasi barakubwira ngo iyo uteruwe n'iminsi ntabwo uremera amategeko yaraguteruka akaba ari iminsi guteruye aho rero niwe ureba rimwe na rimwe abaturage buriya ari igihe ukora abaturage neza bakagira ngo uri kubakorera nabi ejo bundi meya w'umujyi yatambutse hariya turanasuhuzanya mwambaza gaseti nawe utuye ahangaha burya ati niho ntuye ariko ntuye hirya hariya ntabwo ntuye ahangaha basenye meya iyo ari gutambuka burya ntugire ngo atambuka nk'umuntu usanzwe agenda areba iyo karitsiye yari agize amahirwe yo kuyigeramo yego ariko ageze hirya arambwira ati aha hantu haba ubutegetsi ku manywa y'ihangu ari kumwe n'uhagarariye polisi mu mujyi wa Kigali abantu basinze ku manywa y'ihangu bari kureba meya ukagira ngo ni umuntu usanzwe bari kureba ni umuntu mushyashya bari kwinywera ibigage aho basinze basaze namwe nta suku ihari ivuga ngo iyo ibintu bimaze kuriya habaye ibiza nka kuriya iyo umuyobozi w'umudugudu usobanutse ubu ugiye gukoresha umuganda buri muntu akubura imbere yiwe kuko inzego zirasimburana aho ngaho niba uramukerekaho abategetsi ko niba uramufite agasuku ariko umuntu aza kumanuka hepfo yataye ahantu hakwiye gusenywa hari abo turi mu karere ka Gasambwe ati Jonathani ahantu hakwiye gusenywa ibi bintu wowe ntubibona umuntu arava gusambana akambura agapote akayijugunya mu muhanda abana baranyura ibintu bibi cyane umuntu arafata ibigage akajya kunywera abantu noneho ibigage bari kunywa ariya ni kwa kundi basogongezanya uzi ko byaciwe n'imihira yaciwe umwe abantu muhe mukanwa herezo undi umwe basabanye ibyo ni ibintu byo mu mujyi wa Kigali hano niwaca aho ngaho za Nyabitekeri ntabwo bakibikora ntabwo bigihari ntabwo bakibikora yararangiye aho rero niho ureba ukareba ukavuga ati ese akabari kagomba kuba he aho akabari kagomba kuba ni za nzego ni ya komite igomba kumenya aka kabari karasakuriza abaturage
aka kabari gakwikuva hanga ntabwo ari wa muntu uje gukodesha uza kumenya hakabari kari buze kujya katwita mu muturage gabanya televiziyo yawe yewe urumva ari kureba ngo akabari kagomba kuva hanga hari ari ijwi ryanjye kwisubiramo nuvuga ngo uzanzigo zitureberera nushobora kubata akabari kabangamye abaturage swa tushobora kubuturanye n'umuntu wenda ukunda inzoga yego ariko adakunda urusako abo bantu baraza kubana gute ukunda inzoga n'udakunda urusako umwe araza kubangamira undi byanze bikunda naza kubangamira undi habe hamakosa niyo haba hamakosa umuntu agwe mu byaha atabizi atanabishaka bitiye nalo yamutse neza zamuri ijwi ryawe zamura ijwi ryawe yego ndi mu murenge wa Ndera ndera hakurya muri Gasabo kibazo cyawe kibazo cyanjye nuko hari ubuhere halo ndakumva zamuri ijwi ariko yego aho bita muri Petereze hari ubukomo butemba tukafi ngo bahita muri Petereze Betereze Betereze Kwangarambe Betereze Kwangarambe Kimaso umutekano uryo urakureba kuko urugo rugo murushobora kugwa mu icyo kibondo muri kumwe ushobora kwitambuka umuntu aho kubita icupa kandi bitakagombye muri Betereze Indera Indera hano no kumubuga hafi no kumubuga yego muri Masoro ibyo ari byo byose hari umupolisi udukurikiye n'abayobozi bahari muri Indera ni ibisambo biri aho ngaho byitwe umvise ibyo twavugaga ejo ubwo ni ibisambo nyine byita abategetsi itari byo atari abategetsi ni ibisambo byisa abategetsi niba ariko urabarenganya ntibahimbwa bagomba gushaka amasamake bakabashakamo batangira ryari kugira ngo tuze gukubita itoroshye ryacu saa moya n'ibirambara ibihari muri Betereze muri Betereze Masoro hano kwa Ngarambe sawa sawa ubwo ngubwo uze kunyandikira message kuri telefone yanjye kugira tuze gushaka itoroshye yacu ikomekeyo twe twishakira umutekano nta kindi kindi sawa santi mbishe muri Betereze Betereze birakomeye hama nagiraga ngo twanzike dusoze ndare kuri insanganya reka dufate uyu muntu yaduhamagaye cyane twumve tuze kuza dusoza bitiye nalo iyi nguru umushare atako yakomeje kubita oya rigiye nige network yanga reka dufate uyu muturage aha yego ramukanya mahoro Bosco kwa gana he gisoza aha manje Elena ndagira ngo mushimire urakoze cyane Bosco icyo kintu nanjye jo narakibonye yego ariko kubera yuko wambere rori motogura nanjye ni we uri mu bantu ndebe nawe cyane yajya uvuga kuko igihe nikigera uzapfa byanga bikunda aho nuye aho nyura yego nta kintu kitagenda neza nshobora guca oya niko kubaka igihugu kuko kutambuka z'ukeberanye ukeberanye umuntu azanye ibintu byica abaturage aho ngaho ari kumureberera urimo urahimukira abaturage ubwawe ubwo rero ndagira ngo ubwire ngo ibyo bintu biri mu duce twinshi aho ngaho ku gisozi ahagana hehe rero ma reba hepfo cyane cyane muri zice zisigaye zo ku gishanga polisi yavuze ko iraza gukambikayo bantu banyara mu mihamwa nzira mutoyira iki bantu bajugunye bya kotegise mu mihanda abantu bajugunye makapote mu muhanda ho ibyo byose bigomba gucika kandi nitwe tuzabica rega tugomba kuba abasirimu tukamenya ko dutuye Kigali twanajye mu cyaro twigisha abandi bo mu cyaro isuku twahashye Kigali bona ntabwo tuzavana ubunya Kigali mu cyaro tutahageraga urakoze cyane Bosco fakuraje sawa merci katwumva undi muturage umwe tugendera Tifa bitiye nalo halo namusharira tu yego yego waramutse yego
Nyagatovu muri Kimironko. Muri Kimironko muri Mukubito muri. Ah. Batangiye kuba bafunze utugari barabera mu ntoki barabera mu irimbi n'ibiremera. Bakambitse. Bakambitse. Ambaye. Ibitutsi bya bihari. Biteye ubwoba n'abana tusigaye tugiye kohereza guhaha. Baranywera aho ngaho ku mwirimbi rwagati. Rwagati mu rubingo ruhari mu ntoki zihari. Ibyo bino biyo byabyikwanga. Bafashe kugira ngo bashyire mu gafuka k'ijana. Yego. Muri twa dufuka bagacuka mu ducupa tuno tw'amazi cyangwa twafara. Kamanyuwa bakagenda bazitemberana. Harya ngo ni muri Nyagatovu, muri Nyagatovu. Reka tukubwire Rwabukumba. Ndahareba munsi y'irimbi. Kanaza kubwira Rwabukumba, Dr. Rwabukumba araza kutunga itorosha aho ngaho. Kwituma aho babonye bose ntabwo nzi ntabwo nzaba ku nge sinzabakundira ku gisozi wapi wapi. Urakoze cyane. Katwumva nyuma tugende. BTN alo. Urumva kakariho biri hose. Yego. Yego ndakumva. N'abasinzi banywa bakanyara mu nzira. Aha Rusizi ho ngo ni umwanda gusa na Perezida wa Repubulika yaravuze ngo baranya Rusizi muri aba mbere bakoma amashyi mu mwanda barunama. Sawa urakoze cyane. Urumva na Rusizi ko umwanda uhari. Ubwo rero nimba ufite ikibazo gikomeye cyane uraza kunyandikira kuri nimero yanjye 0788 kugira ngo tuguhuze n'abategetsi cyangwa n'abayobozi ariko n'abategetsi kuko burya dufite minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu. Ntabwo ari ugucyanuka igihe muzahindura minisiteri ka minisiteri y'ubuyobozi bw'igihugu tuzavuga ko ari abayobozi ariko ni minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu. Mu gihe ufite ikibazo kikubangamiye fata nimero yanjye ariko utari umusharira atari umuntu uguhamagara ngo yingwe ndaryamye ngo ndagukunda. Yego ni 0788 463 4905 ni 0788 463 4905 ukaza kumpamagara umbwira ati hano hari umwanda maze nkakwereka uburyo tubigenza kuko umujyi wa Kigali burya dusigaye dukorana burya WASAC umujyi wa Kigali amazi niyo yaburuka mpamagara na Rwanda Reveni. Harya ni ikindi kihe n'umuvunyi n'akarere ka Gasabo burya turakorana na Minaroke turakorana. Ubwo nugira ikibazo no kundangamuntu no ku mushinga w'indangamuntu nugira ikibazo cy'indangamuntu uzampamagare. Ubwo rero ni 0788 463 4905 mu gihe umuntu yakubangamiye ukamamagara nkaguhuza n'umupolisi ushobora kugukiza icyo giharanwa. Naribu turakorana. Naribu turakorana. Polisi turakorana. Yego. Ufite ni inzego zose. Zose inzego zose na minisiteri y'ubucuruzi turakorana. Nugira hano bari kuguhenda uzayibwira atari ko. Ibyo byabaye yahanga twakorana twese. Amagara kuri 0788 ni nimero yanjye yongiyo. 63 4905. Aha, mpamagara usangiza ibitekerezo cyangwa ufotora uhagaze ukavuga ati dore ibiri kwabera maze nkwerekera uryo nohereza Brenda. Tambika telefone yawe gutya udufatira aka video gato k'amasigona nkangahe maze turangira aho ariho wowe wigendere gusa maze dukora umuti. Reka rero twe ducumbike ku nsanganyamatsiko tuzagaruka ejo ku munsi w'ejo umbabarire ejo ni kwa kane mbabarire umutekano ubyandika ahantu umutekano ibisanzwe ubwo nidusoza turahita dukora ka gasamari. Ha rero tugiye gucumbika kuri nsanganyamatsiko tugaruke mu kanya ndareba amakuru abiri ari kuvugwa hanze y'u Rwanda babwire abafatanyaga kwa kumwe nabo bagiye batandukanye tuze mu gace kacu agace kanyu ntuze kuvanaho urushinge kuko niko karyoshye kuko karyoshye kandi mfite ubundi bwira bwo ukuntu hari abantu ngo bumvise bacuringa ihame ry'uburinganire ndagusomeye abagore wamenye ngo bariganzuye ngo niko bavuga ngo sebe barigaranzuye yabwira umugati ngo ncokoze ujyane kuri ribu we pumbafu bikarangira kwiye ibaze kubwira umugabo ngo pumbafu
afite ni imbaraga mana cyangwa se abushyira n'ubwo je tugaruke mukanya tugarukanye na Top Milk ariko ibanza ubwira amakuru ya Top Milk ni amata meza je fa tubanza tujyane kuri Top Milk tuze mu makuru hanze je Top Milk na amata rero inka ziryo ubwatsi bujya bw'umukenke ejo nabonye ngo aborozi bari bikoza abasazi ngo inka zabo ngo zirimo zirarya ibitumba aha iyo uri inka zari mu tumba ukaba wabo ngo je ngufunguye inka zari mu tumba burya n'amata yazo ntabwo aryoha Ubara rongo iyi Top Milk na amata y'umukenke na amata inka ziba zari ubwatsi bw'umukenke ubwatsi bw'umukenke rero zamara kurya zigakamwa amata nkaya ngari ryoshye cyane inka ziri mu kiraro ziri mu kiraro zitajya kuzerera zitabwaho na muganga kabisa none ukanwa amata fuse pana amata yandi bicupuri simbwa ko amata yose ari bicupuri ariko amata agenda kwigara by'ibyitonda kuko hari gihe mu wa wundi harya mwita umuki ayatwara ajyanye mu bicuba yagera hirya gavuga aterekanyure ku mugezi n'isuke mwamazi cyakira ubwinshi mu mazi agasumye kuri ya mata n'ubundi ko ne yafungura atabanje kuva cyacu mu buzima rero mba mukubera isuku nkuna ntabwo nshobora kunywa mata adafunze neza adasirinze ubwo ni Top Milk nta ni mata nshobora kunywa aya mata rero wanyoye buriye mu rugo warane igisupu supu ngaratifa meze ngaratifa kabisa mu rugo wawe nta minkanya rugira mu rugo nta mushi ugira ubu imyaka dufite mwakumirwa Buriya no gutera kabari bamaze kuyanywa. Oya, iyi department y'abantu bakuru. None se ndi mukuru. Gutera kabari ni sawa kabisa. Ni sawa. Ntabwo ndarangiza inkingo. Ndabarira ndagusabye. Nubara rero ngo Top Milk kuri botique yose wajyaho wagenda ukagura. Ndiho ya nimero ze kandi ngo 8 8. Kuko nubwo abana bagiye muri barangije vacances ariko upfunyikira umwana mu gitondo Top Milk. Hari ngo 8 8. Aha na idukubitireho Jeff kugira ngo nabane. Hari abantu babara n'ubumuga bwo kutumva na idukubitireho nta kibazo baze kureba nimero yazo kugira ngo baze kugenda bayimenya. Ndashaka kugira umuntu nyobya. Ya cyari gucacambwa. Namwe ni Top Milk kabisa y'inka z'inyarwanda amata y'abakuru akaba n'amatoya amata aboneka muri supermarché no muri botique zose amata wa teka mu bitekamo amata amata akoresha mu bijyanye n'ahantu hose bakoresha amata Jacques waramutse sinzi ukuntu baye hari alimentation asigaye bayamugemurira hirya aho ngaho kuri B plus urabe baramugemurira bucyana aramwe aturiya nabonye akunda amata cyane akunda amata n'ubugari n'inyama kabisa sinabona umuntu huko ariko nabonye ukunda inyamara Inyama? Cyane ni samaki. Ariko ndabafashe. Bakubiye kunyo bora Aha, rero Top Milk nujya kuri butike zose bazi ngo yamata baba bamaza kuri BTN ariko yitwa mukini Top Milk, Top Milk. Aya rero. Tungire mu makuru arimo kuvugwa hanze y'u Rwanda turabira mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ngo muri Zaire ya kera. Ibara bizi yuko mu kwa 12 hari amatora. Amatora. Kuri ubu ngubu rero Martin Fayulu yabwiye Félix Antoine Tshisekedi uri perezida n'ubundi wa Congo. Cyane yitoroshe twumve. Ko adakwiye gukomeza gukina. Brani Fayulu. Ewe ni Fayulu. Mugabo rwose ugira amahane. Aza gukina n'umuriro. Nawe ashaka ko ari mu bakandida bazaba bari mu. By the way, amatora yo muri Congo azaduhasha mu mpera z'uyu mwaka muri hafi. Yabigishije rero mu mashusho bagiye bahererekanya ku tariki ya 25 nzeri aho perezida w'ishyaka rya ECIDE Martin Fayulu yashinje ubutegetsi bwa Tshisekedi gutegura uburiganya mu matora ko ibintu byazambye ku buryo abaturage babayeho mu kababaro ngira ngo mu cyumweru gishize nabwiye yuko amakarita y'itora yamaze gusohoka anasohoka ariho uzatsinda amatora y'umwaka utaha yamaze gukorwa muri Congo nyamakuru bavugaga nta byanjye byajya hanze inkuru ya Radio Kapi ivuga ko Fayulu atigeze yemeza niba aziyemeza amatora y'umukuru w'igihugu nko nemeza kubwira biravuga ariko ntago arabishyira hanze ngo yemere ko ari kandida perezida ateganyijwe rero muri aya matora ateganyijwe mu kuboza uyu mwaka cyangwa se atazabikora mu gihe ibyo gutanga kandidatire ye biri hafi kugera ku musozo hari umunsi ntarengwa batatangiraho kandidatire uyu munyepolitike ntiyigeze agaruka ku magambo ye yo muri Kamena uyu mwaka yavugiye mu itangazamakuru icyo gihe yatangaje ko atemera ko abarwanashyaka be batanga kandidatire mu nzego izo arizo zose kubera kutizera ko amatora azakorwa mu mucyo ndetse no mu bwisanzure aya magambo yateje impagarara no mu ishyaka rye ntibabivugaho kimwe ku munsi wo kwa mbere Fayulu yashimye abayobozi ba Kiliziya Gatolika ndetse n'abamadini y'abaprotestanti batangiye urugamba rwo guharanira ko amatora azaba mu mucyo ndetse no mu bwisanzure bw'aba
nye Kongo bose nubwo bimeze gutyo ariko yagaragaje ko imitegurire y'amatora irimo uburiganya buzasiga ibibazo bishya muri iki gihugu yavuze ko kugeza ubu ibintu byazambye mu gihugu hose magambo ati nta kigenda hari ukujenjeka kw'inzego z'ubutegetsi umwijima utwikira ikirere cy'igihugu cyacu kandi bishobora kukigeza ku mukaduruvayo ndetse n'ingaruka zidafatiwe ibisubizo ibintu byazamera nabi hejuru ibyo kandi yagiriye n'inama Perezida Tshisekedi ati ugomba kwita ku buremere bw'ikibazo ukareka gukina n'umuriro igihe kirageze ngo wite ku mibabaro wateye abaturage ko bidakwiye gukomeza gukina n'ahazaza h'abantu politike irimo uburiganya ku buryo ndetse harimo no kuyobya rubanda ati ntibizabura rero gusenyuka umunsi umwe bitewe n'uburakari bwabo ndetse no kurwanira ineza y'igihugu igihugu kibajya mu icuraburindi Kongo ni kimwe mu bihugu n'ubundi usanga abivugwamo yuko hatarimo umutekano bigeze mu cy'amatora hazamo ibibazo byinshi byiye bitandukanye ngira ngo rero mu mpera z'uyu umwaka turi gutoragana ku musozo haza kuba hari kuba amatora y'umukuru w'igihugu araba ari manda ya kabiri ya Felix Antoine Tshisekedi ariko afite abakandida perezida n'ubundi bazaba bahanganye dukomereze mu gihugu cy'Ubwongereza kuri ubu ngubu COVID imeze nabi mu bakozi bo ku kibuga cy'indege cya Gatwick ngo ikibuga cy'indege cya kabiri mu munini mu murwa mukuru w'Ubwongereza Gatwick gifite imbogamizi zikomeye zo kubura abagenzuzi bitewe n'impamvu zirimo ubwiyongere bw'ubwandu bwa COVID-19 ku munsi rero wo kwa mbere 25 nzeri ubuyobozi bw'ikibuga cy'indege bwatangaje ko ku cyumweru kugeza ubu ngo byabaye ngombwa ko buhagarika ingendo 160 kubera ubukire bw'abagenzuzi urujya n'uruza rw'indege kuri ubu ngubu nta muntu urimo kubitaho itangazo ryashyizwe hanze n'ubuyobozi bw'iki kibuga cy'indege rivuga ko indege ingendo z'indege zizasigara zitazarenza 800 ku munsi ubariyemo n'izizamuka mu kirere n'izururuka kugeza ku tariki ya mbere ukwakira azaba ari ku cyumweru umwanzuro ngo wafashwe ku bwumvikane n'urwego rushinzwe kugenzura ikoreshwa ry'ikirere mu Bwongereza natse uku rero gushyiraho umubare ntarengwa w'ingendo za buri munsi ngo bizatuma isubikwa ry'itunguranye cyangwa se ugukererwa kw'abagenzi bihagarara mu gihe nats igihanganye n'imbogamizi zishingiye ku burwayi ndetse n'ingorane z'abakozi bari guhura nazo abagera kuri 30% % by'abagenzuzi kuri ubu ntibari mu kazi kubera ibibazo bitandukanye by'ubuzima birimo na COVID-19 kubera ko ubu ngubu ngo yongeye ikaba yazamuye umutwe n'inkuru rero dukesha Le Monde iri kuvuga ati mu Bwongereza ubu ngubu wasanga COVID naho yageze gute yazamuye umutwe ngayo nguko Jonathan ngayo nguko reka tugushimire makuru uvanye hanze aho ngaho ku mihanda azibara ku mihanda muri COVID COVID sura cyahite none kaba ngaba ba COVID enda gusa akada ariko bavuze ko yoroshye ariko arabantu bagize hino bagize ho tarati purusa y'abakibuga cy'indege ntibagiye kubera COVID n'abantu bagize hino bakarwa abonye arabisi ari kuvuga ati mujye muza tubafashe abantu bagize ho garuka cyane yari gifite buto kwicaye gasiga kugize igisenzegeri yego yego yataka ibibazo by'ubuhomekero hari abarwarizo za sima hari abarwarizo za bronchite afite ibindi bibazo bigiye bitandukanye ugasanga COVID rero igize gute mukanya nariho nsoma message abaturage bagiye bandika bambwiye ati bravo kara kabari kari katuzengereje atari ku gihe uzavara ku gisozi tuzahura n'ingorane cyane ega burya ahantu uzaba ugiye uhasigaraje ugiye uhasiga message nibura abantu batuye ku gisozi muribuka mfite alimentation yariya kandi sazi yagwaga muri alimentation yanjye ntayo iyo ucuruza ibintu wagumye gucuruza ibintu umuntu wese yinjira akavuga ati ikintu gifite ubuziranenge nubwo waza kumwe ngo uraza kuzana ibigage uza kuzana ibintu by'ihomvagara ibiraho ngaho abaturage bagukundire oya ntabwo byakunda n'umwanda wewe buri muturage wese ntahaguruke arwanire kugira isuku kuko burya tugize isuku n'umujyi wa Kigali uragira ukavuga ati abantu ubwo ari abakene ariko harasa neza umukuru w'igihugu yaravuze yabigarutseho ushobora kuba byibuze udafite ibya mirenge ku menyo ariko aho utuye hakaba hasa neza umva hari umwuka w'uko ahantu hakorewe isuku hari ibyo yiboneye n'amaso ye hari ibyo ibyinshi n'ibyo yanabonye yego abayobozi benshi bavuye mu myanya yabo kubera umwanda nibwo umukuru w'igihugu yari yiboneye nta muntu babeshyeye nta muntu batunguye ngo basange yakoze neza ngo bamurenganye ni amakosa n'ibiba bigaragara isuku rero
rero ni ngombwa ntabara aho ngaho gusa ariko abena ni wawe munzu ni wawe munzu no kumubiri wawe no kumubiri wawe wawe naho ugenda naho ukorera haranira guhora usiga hasaneza kushukoye wawe kuko byawe babaje muraje gusubura nkaratifa y'igisupu supu kimeze gutya yabona handi gukatara umuntu uza akanyura ku runyariro Oye tuvuga uti ibyo barampana byo bifite. Byari byoroshye ko tuce kuri. Aya kugukeberanya se iyo ngiye mu gikari by'abandi. Oya ravuga ni duhibire lokasi. Kare rero dutumikire. Abadutumye tugarukana gace ka nyuma. Turuke mu kanya turareba ibijyanye tubyita amakimbira. Ni amakimbira nayo mu muryango ari guterwa no kwimuka. Turareba uko kwimuka ko kwa byagenze bite. Yego. Yoze dutumike hamaturuke mu kanya. Aha. Garuka Latifa reka gucatinga n'abagabo. Ako nagorwa nagorwa. Reka gucatinga n'abagabo garuka. Injerigise. Iyo mugabo ukunda kurunguruka muri telefone y'umugore wawe. Eh. Ari kurwara stress. Uyu mugabo. Uyu mugabo turi kuvugana. Injerigise. Ana zana ndebe. Iza kuzajya unce nyuma ijya zana. Zana hanga hagenda. Basi koranguruka. Tugarutse rero mu gice cyacu. Basi bizimye. Kameze mbizimye. Hagati. Tazajya unce nyuma. Hagati jeri. Agati aho hakora akazero ano oyo kigabo ubugabo rwiza se aha sindukizayo ko arizo zizimye ndabizi ubwo rero wikoze umusazi gwo yanyigiye amayeri kugira ngo ugikoze urutoki nge n'inkoza urutoki si ngushyira na urutoki bikanga rero usaba gushyira intoki ebyiri bigakunda aho ngaho hajyamo kiganza cy'umugabo n'icy'umugore nyine bikajya bikunda hajyamo intoki 10 batandukanye batandukanye yego nagushyiriraho nanjye katwitabe none uyu muntu ko yangi password urayizi kugira ngo ntaguca inyuma bitye nalo aka ndebe kuri ya momo ne baramwanga aha yagiye tugarutse rero tugarukana iki Latifa twerekeje rero mu gace ka nyuma gasoza ikiganiro mu minsi yari yashize kuva mu cyumweru gishize hano ku gisozi ndetse n'ahandi hatandukanye habayeho kwimura abantu bakabatimura mu manegeka ejo barabyiboneye harabonekaho kuko mva nta kintu wamuvugira nuko nyine nukwikora umusazi bya bindi byacu zo mu mvugo z'ubu ngubu hari nawe bimora twarabivuze hari nawe ubona ukabona wahengekereza ariko ibi byo kwimuka byatumye abantu hari akantu kazamutse kuvuga ati se ubundi ubu ngubu ndakomeza na Jonathan bo hari abagore bifate abagabo mu gahango n'imbwa ngo gusiga umugore burya mwabanye bo iyo jambo sinanandikoresha n'umugore burya yiri umugore ukita umugabo imbwa n'umugabo wawe ushobora kubimwita burya none se nta mugabo w'imbwa iyo wise umugabo wawe imbwa oya n'undi mugabo wundi wari we wese waramushatse cyangwa se yashatswe n'undi muntu ukamutuka yo izina ryaje umugabo nta mugabo w'imbwa baho izina ryaje umugabo kabanza umugabo ngura mugabo ni imbwa nta mugabo w'imbwa baho nari mbwa y'umugore ibaho gusa no kuvuga ngo hari ikibazo cyagiye kibaho cyuko hari abantu bagiye bisanga n'ubundi batandukanye na bagenzi babo ariko urushako ntabwo ndi mvuga urugo batavana n'urugo guturamo hari ukundi urushako n'ubwarwo rwari ruri kumanegeka nta kindi kintu nyine kibahuje usibye wenda icyo gisenge mwari musangiye ukagenda ukajya gushaka ubuzima nawe akagenda akajya gushaka ubuzima mugahura nimugoroba munsi cya gisenge rero cya gisenge cyavaho ndavuga igisenge kiri fizike gifatika kigaragara amabati n'iki yavaho ugasanga bizamuye amarangamutima abana bakaba victime ejo twakoraga inkuru dusoma ikegeranyo basohoye cyuko abana barenga miliyoni n'ibihumbi ijana babana na ba nyina gusa kuko kuba base barafashe inzira akavuga bati oya twe turigendeye turagiye ako kuri ubu ngubu amakimbirane ari kugaragara mu miryango ntabwo ari hose hararimo guterwa no kuba hari abantu aho bari batuye barahimuwe cyangwa se barahasenye ntabwo twumva ibintu kimwe ari igihe bakwimura ahantu wenda utakodeshaga ukabona akazi karabuze mwino minsi ukabona nta kintu ushobora kujya gukora kindi banakwimura noneho udafite aho werekeza icyerekezo burya biragoranye kuba umuntu w'umugabo mu gitondo bakubaza umukaturi hehe ukabubura bakubaza amafaranga y'ishuri ukayabura icyo gihe dufata ibyemezo bitandukanye bitewe n'uburyo uteye kwirwa rero ubwira umugabo ngo ni imbwa ngo kwataye uruko urugo burya nawe urengereje ntabwo ushyigikiye yuko mu gihe turi mu bibazo aribwo wakantaye ukagenda kuko hari abaturugo nta kibazo bafite ni nayo mpamvu twubaha abagore buriya nta mugore ujya utabana abagore batabana ni nka babiri ku ijana akwizirikaho akababara akakubana nawe ariko umugore wataye umwana burya aba ari igikenya umugore watanye umugabo abana burya akenshi aba ari igikenya yego buriya nayo mpamvu imbonye umugore uhetse umwana numva mfite ngira emosiyo nkavuga ntariko uyu muntu kucyicanga ariko nsa umwana kandi atariye
Uramfite ibikeri ntabwo nagutambukaho. Yego. Uko mpita numva Swati mugabo aramutaye Swati afite ibibazo runaka Swati. Ariko ni kimwe niyo nange ndi umugabo mfite akana ndi kukagendana. Wewe n'umugore yarakantanye. Abantu benshi bangirira imbo bakavuga ariko uyu mugabo ahuye na Madidani abari gani. Ariko burya iyo ufite abana n'udafite abana ndavuga abana batoya badashobora kwikorera ntabwo Imana ibaho umugisha kimwe ariko Jona ndabyumva iyo wabyaye uri umubyeyi urango Imana iyo idushyize ku isi iduha n'ibizadutunga bya biturutse mu maboko y'ababyeyi bacu cyangwa se biturutse mu bandi bantu maze acishamo iyo migisha ariko icyo ntarimo kumva kugira iyi saha ni gute ushobora kubona ko muri mu kibazo nk'umuryango ikibazo kibagwiririye akaba ari guhitamo kuba n'ubundi wagira gute wata wa muryango mbo ibyo bintu ndaza kubigeranya bone nibyo twagiye duhura nabyo ari abantu bagiye bahunga bakajya muri Zaire bakagera ku Rusizi rwa mbere ukabona yijisha uyu mwana yikubise mu muri Rusizi akigendera cyangwa akashyira umwana mu mugongo yamara gukira umwana mu mugongo bakamanukana uko ntabwo twakira ibintu kimwe icyo ndacyumva ntabwo twakira ibintu kimwe no kuvuga ngo urugo rwe rutugwiriye ni ntabwo turwakira cyo hano njye kuvuga ati ah ngiye kwishyura minerivare ngiye kwishyura inzu ntari minyere kwishyura inzu ari partir hano uvuga ati Imana yanjye mfashe nyine ndavuga ngo ukise nambe ku bana banjye ngo abana bose bakubona gute niba uri papa wazanaga umukato ukabutawuzana aho bakwakira gute ese kuba utaye wa mugore numva ukagenda ubona ko n'ubundi ntanze afite yego ari kumwe n'abana ishuri riratangira cyangwa se riratangira ejo bundi wowe nk'uko uvuga ati umugabo ni umutware w'urugo icyo gihe ntaba akiri umutware w'urugo ari hahandi umugore azatinyuka akavuga ijambo ribi kuko uwo yitaga umugabo we cyangwa se umutware cyangwa se uwo areberera kuri iyi nshuro yitwaye nabi buriya rero muri psikoloji twize ko uyu mwana akuze atabona papa na mama agira hari byo abura muri we hari umuvandimwe twaganiriye nge nawe yatubwira ati ibyo muvuga byo kuvuga ngo umurwari mu mugabo ntabwo simbizi ndabyumva mbyumva ubona mu zindi ngo atako ku myaka mfite sinzi urugo ruri mu mubyeyi w'umugabo kandi nta ruhare yabigizemo burya umugabo abakenewe n'umugore abakenewe ni ukuvuga ngo iyo mufite abana mu rugo kabone nubwo atabara umugabo wawe hakeneye igitsure cy'undi muntu ushobora gukanga abana iyo kavuga atari ko ibyo bintu birimo ntabwo wari n'ukuntu uvuga uti baranyica kara kantu kaba baranyica cyangwa se papa araza kungirira nabi niyo uwo mugabo yaba atari se ubyara bariya abana impamvu uriya mugore aba yarashatse uriya mugabo ni ukugira ngo abana be bazagire iki bazagire disipuline uretse n'ibyacitse iyo umugabo akugiriye inama wumva ko ari inama ya kigabo n'impamvu bavuga ngo ni inama ya kigabo ikindi uyu mugore akubwiye ati genda uwo mugore ufite umugabo yego ako kantu konyine bo ku respect iriyongera n'ababana respect iriyongera icyubahiro kiriyongera ariko na wa mugabo icyubahiro kiriyongera ni ku mpande zose uvuga ngo kubona umugabo udafite umugore ashaje uretse ibingibi turi kugenda tugeramo ahubwo bituma ahubwo noneho usaza nta mugore ugira bitewe n'ibihe byahindutse ariko biri bwa iravuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine ariko ikongera ikavuga ngo nayo ishaka kuducanga ngo ni byiza cyane ahubwo guzahitamo ikigufasha urumva aho rero niho ureba ariko nabwo icyo gihe ukora komparizo y'abantu muturanye umugore niba tuba umugabo urajya kuzana umugore kugira gute ibyo ubona daboro we ni amaso yawe ese abana nimba narabaruhiye nkaba maze kubageza muri kaminuza bakaba batanyubaha ahubwo akaba ariho birirwa bampondagura ndajya kwishyura umwana kubera iki bituma na wa muntu muturanye avuga ati uriya musaza ukubitwa n'abana be umunsi ku wundi ubu nanjye nzashake nsaze kuri njye nkubitwa kuriya ni ukuvuga ngo ibyo tubona ubwabyo biratwigisha yego ibyo tubona umunsi ku munsi ushobora kuba utarize mu ishuri ariko ibyo tubona umunsi ku munsi biratwigisha yego niba uturanye n'umuntu wenda umugore wasambana ukaba waragize ibyago ukamubona ukabona uvuye mu rugo umugabo avuye mu rugo none ukabona haje undi mugabo ukumva amajwi y'urusakirane mu cyumba aho ngaho nawe uhita utekereza ukavuga ati ninjya ku kazi umugore wanjye bakaza kumusakiranya mu rugo haba ari gahe ntibamujyaniyo ariko iyo uturanye n'umuntu burya ashobora kukuroga mu mutwe mu buhe buryo ashobora kukuroga ibyiza ashobora kukuroga ibibi yego
uko umugabo uko umugore afata umugabo uko umugabo ataha bakamwuba bishobora gutuma wowe ushobora kuzana umugore uko umugabo ataba akamukubita ngo wowe ibyo ubona mu rugo cyangwa se mu baturanyi nibyo bigutera umutima wo kuvuga ngo uzashaka cyangwa se ntago uzashaka burya no kubaka izi nzu twubaka urabona ku muhungu wanjye narimo mugurira inzugi inzu ye amaze kugira inzu ya kadasitere nziza cyane kandi buriya ziga ibyo yanyemereye nabyibagiwe ntazabiguha umwana amaze kugira inzu ye buriya twa turimo tugura imiryango icumi ya indi myiza ntabwo ni iz'ubucuruzi oya ni izo guturamo ni ibyumba ariko inyuma ni metarike inyuma ni metarike imbere ni imbaho noneho tujya kugura n'amaserire yandi meza y'ibihumbi 17 18 iseri imwe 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 iyo ni ukwitendeka urumva ntacyo yaba aho rero uwo nguwo ashobora kugana n'umuntu ati narubatse ukaza kumusura wamara kumusura ukabona akinguye iwe tani wanjye ubusa inkodesha aragukurura wabigenje ute nyine hari umuntu avuga ngo uri urumodo we ngo we akurebereraho wabigenje ute ibyo rero wabigenje ute nibyo bituma nkora ibyo ngomba gukora mbo nima ngiye gusura umuntu buriya se tunamba kubana kubera iki kubera ibyo tubabonamo kubera ibyo abaturanyi tubonamo yaho uvuga ngo nimba hari abakobwa babiri batwaye inda aho duturanye nanjye ntangira kugira ubwoba nkavuga ati abana banjye batwaye inda kuko nzabigenza nte wambwiye y'abana babiri batewe inda n'umuntu umwe hano za Rwamagana ni twa turingushyo nyine kuba yakugurira biswi noneho akaba asarangatanya aho utababonetse akajya gusarangatanya mwene nyina gutyo gutyo nyina agiye kujyana abana ku ishuri asanga karabaye abana bangana bate 18 na 19 basubiye ku ishuri basanga bafite basanga bakarabaye bavuzozi bati basanga yari umudaso wamwiraga ngo burya ngo kubyara ni umugisha ariko kubyara mu gihe nyacyo kuko nimba ari umugisha umubyeyi ntiyagombye kubabazwa n'uko abana babyara kuvuga ngo nararushye ntanga minerivare ubwo bamukobwa jana urumva biba bipfuye mbo hari igihe ubona umwana nkweretse nka mesaje umukobwa wanjye aheruka kunyandikira uhita wumva wifitiye icyizere ari kugisha inama kuvuga ngo umwana ugisha inama burya niwe mwana ntashobora kugwa muntu uza mu moshye yagisha inama kuko ubona umwana yicaye mu rugo ubundi uko ubona umwana ahagurutse mu rugo ubundi bishobora kugutera kugira urukundo rw'umwana papa ngiye kujya hari ikibazo gihari ntugeyo akarekeraho kandi nta mutima muba afite wundi aho rero kwimura abantu niyo turi niyo sije turiho bigatuma ushobora gutura urugo birashoboka bitewe n'uburyo ki wakira ibintu nagiye nguha ingero nyinshi nazanaga ambaraje nimugoroba sinishyuraga inzu ntangiye kujya muri sarago yo kwishyura inzu guhaha wenda twahaga kuko nyine nagiye guca inshuro ntabwo nyica inshuro abana bagomba kujya ku ishuri turi mu gihe cy'itangira ry'amashuri ibyo bintu byose bikurwaniramo nk'umuntu byamara kukurwaniramo ukabura ayukira n'ayumira noneho nibwo bya bintu bitangira kurwaniramo ntawe uri bubwire mu mujyi wa Kigali abantu bose bazinduka bagenda umwe agiye gushakisha undi agaruka ashakisha ntawe uri buze kubwira yewe nk'ubungubu ngewe meze gutya nta papa nta mama ngira ngira nagiraga ikibazo ngahamagara mama nkavuga ati byanyobeye nkamugisha inama akamubwira gusa hari igihe narwaraga nkavuga ati ariko ndi kumva utwiri kunjya ati genda ushaka igikakarubamba ugice numara kugica amazi yacyo yamwe muri njye numva ko wa muntu unduta icyo gikakarubamba kiraza kumvura wowe ukabyizera nkabyizera kuko ari mama ubimbwiye noneho wambangije izuba wanyungije aho bigeraho ukagira icyizere noneho muri Kigali nta muntu uri buze kubwira ngo ndaburaye numvaga kazi ni kazi ari umuntu nimba ari hehe mu majyaruguru ari kuvuga ko afite butike abantu baza gusaba ideni kugira ngo baburare bakazamwikira bayabonye nuko afite ubushobozi noneho dukeneye umukansara nibura tubwire ibyacu ariko turabimubwira ryari se turamubwira yabonye akanya ryari we yabonye akanya ryari ese arahari nk'umukansara cyangwa n'igihe uzarinda igihe muzakubitana hari igihe umuntu ampamagara si uri ku bantu bajya bampamagara we navuye mu kiganiro akampamagara nanjye ni mu bindi bintu byanjye yewe dufite ikibazo ahubwo ati hangane gatoze kumpamagara nimugoroba na nimugoroba akampamagara agasanga ni mu byanjye ko ni cya gihe kibura icyo gihe kibura nshobora kumpamagara wenda uri gutabaza nundi ahubwo ati nyandikira mesaje nabona ari ibintu biri rijanse ngahamagara rimwe nkamubwira ati simbukirayo ngahamagara umuyange nkamubwira ati simbukirayo urumva rero muri Kigali buriya n'ingo nyinshi zisenyuka kubera kutaganira kutagira abantu urabwira ndetse aragutega amatwi
ariko noza gukurikira nibyo usanye umugore barasambana ubwo yataye umutwe usanye umugabo we ni igiharumbu yataye umutwe usanye umugabo we ni umusinzi yataye umutwe ahabwo kujya kugisha inama utagomba kugisha inama nigize nkubwira umuntu yigize kugisha inama mu nyamakuru amwumva kuri radio radio ikora hano mu isoko aravuga turi amukobwa agomba kungira inama araza arakomanga arakingura ndi gushaka uyu mukobwa witwa gutya na gutya amubonye abona yambaye ubusa yabona inkondo zi inkuba zimwe ziri kugaragara ahubwo ngo ni njye wari ugushaka ati nsubiyeyo nzaza kureba ubutaha yabonye ibyo yumva kuri radio bitandukanye n'ibyo abonye buriya hari igihe ukunda umuntu kuri radio ukajya wimagina isura twebwe twagize amahirwe dukora kuri televiziyo ukajya wimagina isura uko asa ariko wabona ukabona ibyo avuga n'isura urabona biratandukanye wakumva iki kigizwe cyane kumara ikigabo kinini cyane cyatari cyambavu ariko wamubona wabona Angeli ntabwo nduta cyane ntabwo nduta cyane nuko azanye ibintu by'ibida binini cyane none ko gifite bari gifite ibintu ndasinya nyikunda arayikunda we Angeli beri igitondo cyiza nubwo rero ngo urabwira n'ibibazo byawe mbo hari umuntu yiga kwigisha mu bintu bya genocide ikirangira ariko utubwira ngo birapipfisa burya bigupfirizamo nyine kuko wabuze ubibwira ariho wamuhanze arimye ngo mbibwire ndunyumva ubona bibwiraga ari wowe iyo ndirimbo urayizi yamutamuriza iyo ndirimbo arayitinze cyane nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mbibwire ndunyumva wenda ari kuririmbira umuntu wenda yabwiraga ariko niba ari kumwe nabyo ubwabyo ni ikibazo tuvuge nk'ara ku gisozi wenda bavanye abantu mu manegeka harya ndaza kujya kubwira uwasigaye aranyumva ese wariho wese ariho nyumvaga bavanga urupfu rwa benshi n'umunyenga niko abasenyi bari kuvuga ati urupfu rwa benshi n'umunyenga niko bavugaga hari ejo mu mvugo zabo dutunota yego dutumitsemo tukaza dusoza ikiganiro ntacyo byaba bitwaye habe namba cyane ko mu kanya dufite n'ikindi kiganiro cyane cyane ko dufite ikiganiro bivuga mu cyumweru hagati mu kanya ngo ntanga kanya nabo bazi kuba bitegura bisasanura nabo bisasanura yoze nyemerera dutumikire abadutumye hanyuma tuze mu kanya dusoza ikiganiro tuganiye ubuhinzi cyangwa tuganiye ubworozi tuganiye ubworozi niyo nziza ariko byose birajyana ubundi uri umuhinzi umukenyero uranorora mwitero ubuhinzi n'ubworozi kimwe n'umukenyero ufite n'amatungo ifumbire iraboneka ariko wanakintu ufite itungo rikakugoboka si nk'uko se ngo rero umuntu ufite inkoko ze 20 burya ntuzamugeranye n'umuntu wundi utazifite burya ntabahuriye ariko wore nyinshi burya ubu twahinduye umuvuno ubundi isi tugezemo niyo kumenya ibigezweho akaba ari byo ukora turimo turagana ku musozo rero kugira ngo duhe na bagenzi bacu bari bukurikire mu kanya ku isaha isatu n'igice bajye mu kiganiro ibivugwa hagati mu cyumweru aho muraba muri kumwe rero na Eric muri kumwe na Valence Papi ndetse na Papa Masamaki ariko dusoza twaherera ruguru tuvuga ku bijyanye n'umutekano muke uterwa no kuba wenda hari abafungura business muri karitsiye aho zitagombye gufungurirwa ariko tukavuga tuti two kwata ku muturage gusa turebe n'ubuyobozi kuko iyo utangiye igikorwa umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu ntageze igikorwa cyangwa se ntuhabwe warning wenda nawe vuba kugira ngo biremewe ikindi tuza kureba nanone tureba ko gutya abantu bimuwe bavanwa hamwe bajyana ahandi kubera kuva manegeka byagize ingaruka nanone ku miryango imwe n'imwe aho hari abahisemo kuvuga bati baga wifashe kaduhujwe n'uko duturiye ahangaha cyangwa se bimbanye byinshi cyane nk'umuntu birashoboka cyane bikaba byamugora yuko nawe yagera gute yabasha kuba yabyikuramo wenyine ko nibivuze yuko buri uko habaye ikibazo uhunga urugo ahubwo buri uko habaye ikibazo uhagarara nyine wenye nk'umugabo cyangwa se nk'umugore nawe ugize umwe mu bagize uwo muryango uba ugomba kwihangana ukihagarara usoko Jonathan hanyuma rero reka dusoreze ahangaha morning live yacu ibiganiro bya BTN TV byo nkuko nabibabwiye bisize bikomeza birakomeje kuko tugiye kubana mu kiganiro bivuga mu cyumweru kugira ngo tuze kugenda dusangira byinshi bitandukanye kugira ngo tugende dusangira kubaka igihugu cyacu twebwe ntabwo dusenya ahubwo turubaka burya isumari yacu bigomba guhora n'isimi iri tayari n'umucanga uri tayari ubwo rero ugiye kujya mu cyumba ahangaha
njyewe ubu nkuko nawe ugiye mu bivuga mu cyumweru ngiye kujya mu cyumba ryawe byose ngiye mu masengesho y'amakuru turi kumwe ku imeza y'amakuru hariya mu minota 30 rekame nk'ujoininga niko muvuga hariya ngujoininga mu cyumba hariya ujoininze mu cyumba cyangwa nawe ngutegereje ndagendera ko nawe utangiye nta kibazo yego reka rero tuvuge ku morning live na garuka ku munsi w'ejo mu kanya n'igice ikiganiro ibivugwa hagati mu cyumweru tunabitse ko kigaruka nijoro ku isaha isayine n'igice nyuma y'amakuru twabateguriye guhera saa 3 kugera isaha isayine n'iminota irengaho biterwa n'amakuru dufite ukuntu angana mwe munakomeza kugererwa n'ibyo twebwe BTN TV tubategurira mugira akazi keza tubifuza guhaha mu karonka kandi ciao ciao.